mu cyumweru cyashize mutangaza iki chairman yavugaga ko iki cyumweru abafana bari butangiye kugenda babona abakinnyi yari yatanze ihumura avuga ati turajya gushaka abakinnyi mpuzamahanga ariko hari n'abo mu Rwanda nyine abo mu Rwanda byararangiye mu Rwanda byamaze kurangira APR football club amaze gukurutira kereka wo wenda babona huza buri kakamusimbuza undi cyangwa se bakabona uno mwanya wenda bakeneye mundi mwanya mu Rwanda bakabamushakisha ariko bavuga ko bo bari bameze nkaho bakurutiriye isoko ryo mu Rwanda kuri wa gatanu rero berekanaga umutoza mushya nyirango ku gatanu twabigarutseho akamutoza na staff yibaramaze gusesekara I Kigali ndetse n'imyitozo ku munsi wa gatandatu niba yoboye rwose bagenda bamenyerana n'abakinnyi ikipe iritegura imikino ya Sekafa izabitangira tarikesha 3 z'ukwezi kwa 7 kugera kuri 22 ari abafana bari bageze mu ngenzi yukubitamo akantu uvuga uti ntagihindutse ntagihindutse kuko burya ibintu byacu urumva ntagihindutse ntagihindutse akaba ikipe ya APR Football Club ariko muri ibyo byose nubwo tuvuga ifite abakinnyi 21 ndetse na Shibubu za kuyongeraho uyu munsi agomba kuba agaruka I Kigali akaba yarangizanye n'ikipe ya APR niba imurekura cyangwa itamurekura byose barebe ko babiganiye uyu munsi nyuma yuko bari bamuhaye kujya kwimura umuryango we mu gihugu cya Tanzania akaba rero uyu munsi Shibubu agomba kuba agaruka I Kigali ashobora no gukora imyitozo ya kumugoroba bitewe n'igihe aza kuhagerera akaba rero muri ikipe ya APR Football Club nyine kuri uwo Shibubu nyine araza niba barangizanye ibiganiro n'ikipe muri Libya imushaka bataratangaza iyo ariko baravuga ko uyu munsi biramutse bigenze neza ikipe ya APR Football Club cyangwa sejo ishobora gutangaza ko yatandukanye na Shibubu yamaze kwerekeza muri Libya ariko utarakomeza kandi nubundi urabikomerezaho birajyanye sinzi kuko wari wakurikiranye imyitozo ya APR bajya kubitaha n'ibiki bajya kumenaho amazi ibyo byose hari inkuru nabonye bavuga ko ngo APR rwose ngo irashishikajwe cyane ngo mbese irangajwe irajwe inshinga ngo irifuza cyane ndetse inabikomeye kuko kumubare w'abanyamahanga rwose ngo ugomba kwiyongera ntako kantu yabigarutseho ubwo yabambwiraga ati se ko bivugwa ko ape namwe mubari mu bashishikaye kugira ngo abanyamahanga biyongere bave kuba baba kuri yarya si batandatu bajya mu kibuga bajya ku mubare wenda nka 11 cyangwa 12 yego APR na Richard yaravuze ati abakinnyi ni competition titugize beza bakaza bagahatana nkuko ubona Gilbert Barafinda yicaje apam byatumye azamura urwego rwo bituma n'ikipe y'igihugu ubona ko ari ku rwego rwiza ati Yunus niba aricaje Benjamin ati byatumye na Yunus azamura urwego ati rero n'abandi bizatuma bakora cyane kugira ngo babashe kuba bakwicaza abanyamahanga ati nabamba w'abandi bakore cyane cyangwa se forodwara ze yicaze bapicu abashyire hasi kantu nababwiye ko icyifuzo cy'umukire ari itegeko muri yakivugaho iki ibyo nyine n'ibyarigi oya ndabaza icyifuzo cy'umukire kibari itegeko cyangwa ariko nubwo ari icyifuzo cye mpamya ko n'andi makipe yabyifuza umukire yabyutse avuga ati kare uni dasikare akaransa uriya muhanda uriya muhanda n'uvuye uyu mukire yes ni icyifuzo cya chairman ariko se rero ndabandi bari babyifuza utuzi twinshi turi mu mujyi akavuga ati ari ahantu uwabaza igihugu ni wacyagurisha urumva rero nita umukire nabyuka akareba umujyi akavuga ati karakaje igari kari mu mujyi ari uwabaza igihugu ni wacyagurisha ntahagura ubwo bahita bavuga ati umukire yabonetse Ati aho ni maneje kandi kandi ari icyifuzo cyo icyifuzo cy'umukire ari yamara ari yamara ati mara kuhagura umukire akisubira akavuga ati nashaka kwa gisuko hanyuma mukabona ibihuru biri aho ngaho ubwo rero iby'umukire gatureyo niba rizataha ibyo niho tuzabigarukaho ko umukire ibyo byutse akavuga biteye ko bizakunda itegeko ryo ariko nawe bibangamije icyo tubanze tukemere itegeko ryo abeshya mutaza nta chip izavuga ngo irabangamije itegeko ryo umukene nta utari nyuraho ahubwo avuga ngo uko iryo tegeko riza nuko ikipe ibyo rero nidasa avuga nta bushobozi zifite baziyongera zikagura abanyamahanga iyo ikagura abanyamahanga bakomeye ariko se ubu iragura ihanganye n'izi zacu kuko dukunda kubona ikipe nyinshi n'ubundi nubwo uwo mubare ari mutoya n'ibyo duhora tubona zigura abanyamahanga bari munsi y'abanyarwanda zisanga ngo cyangwa se basirikira n'ubundi hano mu gihugu tukibaza tuti umunyamahanga wamuzaniraga iki kwanganya n'umunyarwanda wari usanga ngo cyangwa se uri aho ngaho ariko biratuma na wa munyarwanda yikubita inshyireho nita hari abasigaye bari bariraye cyane
wareba karita ejo ejara mu mwiza umwaka umwe undi mwaka gitarangi ngo bikubita gashyize byaterwa nyine na karita y'umwe oya niyo azana ikinyamahanga akavuga ati naracicaje gihembwa byinshi ariko naracicaje kigizwe eh ani aravuga ati ariko ndakicaza nubwo mugiye igifurumba ariko n'injyo bahetse nyine nibyo mvuga nyine ariko bavuga ati muranyima amahirwe yo kumpa amafaranga yacyo ubare umubare munini w'abanyamahanga bagurwa muri ayo makipe n'inge n'iyo impamvu bituma nge mbyamagana usanga kenshi baba ari abaho ngaho bibi ari bisambo biraho ngaho bije kwiba n'ababaguze bose reka mfate nk'urugero nk'ikipe ya Haji imaze imyaka ifite abanyamahanga ubona batazamu rwego rw'umunyarwanda ugasanga ni simeo kandi benshi cyane ugasanga mu mwaka n'ubundi turabonamo simiyoni simiyoni ni ugaragara ni watarasisi hari abanyamahanga ntuza akabange bakamara ni ukumara amafaranga y'ubusa ejo arakina ejo kayorwa ijya akina bakudinya mushuti wawe yego hari undi witwa hari umukobwa yaranshegeye ngo atera umwaka ikipe yagezemo ngo ibigomba kumanuka byanze bikunze nubwo ngo riritamanuka ariko buri gihe ibikomanga kuri uwo muryango wamukinyize gasongo oya wa undi wikinira kuri gatatu cyangwa se n'imbere du utangirwa na du ubwo rero turavuga tuti abanyamahanga bashobora kwiyongera ariko si izindi ntacyo zifite ariko ntekereza ko na peri nayo ubwo sizabagura iyi kompara n'izi zikennye nayo nibagure irebe uvuga ati turashaka kujya ku isoko mpuzamahanga kuba ifite champion iri ku rwego utazatuma rero nidasi yongera kujya ku kibazo Alex Kagame afande bigeze kuba babona peri imaze gutwara ibikombe byikurikiranya bine ndenge ingoma ariko nawe wari uwari bamubaza urya peri isa n'iki nayo nyine batumye avuga none se mutangaza izi bamukoresha agati munozi mubona twikinisha Rayon Sports niyo hari yo twikinisha twenyine ati za polisi mubona zidahari urumva ubwo rero utazahishuka kuko ibyo ngibyo bishobora kuvuga ngo APR irakomeye mu Rwanda ariko urwego mpuzamahanga ugasanga nta challenge mu Rwanda igira oya ntabwo ibyo ariko mbyemeye ariko oya byo mutangaza ajya kubwira Faustino nibyo niyo ngiyo urebye abakinnyi yari ifite ufite abakinnyi b'abahanga izindi zifite ababaswa n'ubundi ni nk'uko nyine ni nko wikina wenyine uba kujyanye mu ishuri ry'abaswa nawe nawe umuswa ugenda ub'umuswa ugenda ub'umuswa kuko utaryama amajoro ngo urirara ntese uravuga uti aba ibi biswa n'ubundi zabiri ariko ntabwo byayibuza kwiyubaka none se yazishakira mikoro nawe uyibujije ariko nanone ni hahandi n'ubundi uzasanga ya ndege uvuga ko itazazima ibyo wabisaba leta cyangwa se ukabisaba abafatanyabikorwa na APR yo ntabwo bizayibuza kwigura abakinnyi b'imyakaka kuko ifite amafaranga iyafite nyine uzakina ariko wowe ni ukuvuga ngo ntibyakubuza wowe Paris Saint-Germain yagiye yarundamo none da urumva ariko geza icika intege kirabura se champions league twavuga ngo turundanye abakinnyi bigeze bayitwara yeee kubera ko yakinaga muri champions ariko urwego rwayo mwese ndabumva ariko Faustin yarakubwira ati ese uramutse utuye muri karitsiye ya nta kigenda wifitiye amafaranga byakubuza kubaka inzu nziza ngo nuko turanye iyo nzu nziza reka tubare nka hoteli yo mu kajagari igihugu cya leta yacu abantu bazumva ya hoteli yawe barimo kurira uturage burira ngo ngo abana ngo babuze ikiyiko ngo ndaburaye ngo iki uwo muntu wa hoteli agaruka aho ngaho leta yacu na private sector ntibifasha andi makipe ngo APR si inshingano zayo intego ya APR ni ukuyubaha muramuko wubatse hoteli mu kajagari ahantu habi abana babyuka baririzanya bakurikira uwo muntu ntabwo akunze kurara wivuga ngo barizanya ahubwo uvuga uti bituma iruhande rwayo bituma iruhande rwayo ninde wanyura ni nk'ibyo nyine tukuba wowe banza urebe urwego rwa shampiyona sibyo niyo niba na leta iwurebera cyangwa ari ferwafi iwirebera cyangwa minisiteri ya siporo ivuga atari uyu muntu wa mugani ko tubona yisumbuka urujari hejuru y'abandi bose twige narwo twagiye mu kigero cye rero wakijya hute wajya ari ukufite amikoro ni leta nta kindi leta zo niyo yazaha amakipe yose amafaranga none se kuyahe none se mutazabona bidakwiye kuko APR ibyo si izabikora nayo rigakoresha ya leta aha biragoye ari dufite umwarimu witondaga ngo tureze reve sontego ahubwo abanyeshuri bose barangana barangana n'abana bose rero barangana iyo rero ubwo ni nyamukandagira n'izindi leta akaba n'izimeniremo nyamukandagira rero mutaza mu rwego rwo kwibuka leta ni imene n'izindi zirakenye cyane akantu k'agahuha n'ubundi yari yanzaniye byajwi ntabwo uraribona naguhaye
Nirahari banzu Leonidas yandikwa shaka kumva ko tugendereho oya shaka ko tuvuga ngo nakake ka ninyurizaga mitoroshi ngo ko zantu za nazo bagomba kuziha amafaranga wakaje kurangira bubonye ntakaragahuha izindi kipe ngo zamukura da oya yari bonye mukuru iri kwibwira abatanazi igende guru dukinyi tumwe na tumwe ngo nyamara umukura ngo rega ngo ntaragahuha ko nazo bazaziha amafaranga okay sinzi aho yari agapfupfu ninyi rero niba yaraje gusa cyumwe kirahari turaza kubicukumbura neza okay naho rero twivugiraga ku ikipe ya peri ariko ikindi numvise muri iryo jwi niba ariryo mutangaza yuri kuvuga namuhaye nanjye nikanzemo peri ko kwishobora kuba izagura nk'umukinyi ukomeye kuko ravuga ko ngo umukinyi uzajya mu mikino olympique ubwo nubwo uzagipari muzagipari mu mikino olympique uwo mukinyi byanze kunda icyambere yaba ari muto icyakabiri niba koko ari umukinyi wajya mu mikino olympique yaba ari umukinyi ukomeye tubanze tumwumve se mutangaza banze wumve cyane kugira ngo tuzinjiremo transfer neza bya peri neza cyama namaze kutubwira umubare wumva bifuza n'abakinyi anugwanu gavuga ati yisetsa avuga ati niki cyumweru tutaza kuvugira ubusobanuro ni mutangaza ngivuze ko kino cyumweru abakinyi bazaba batangiye kwagira ariho byivugiye Akereka tubanze tumwumve cyamana tubwire kuri izi transfer z'ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga hanyuma ubwo birumvikana turaza kuba tubisesengura nyirizina uko bimeze na haje makabazo gato katsubanze turebe ko chopa bidukemurira turamwumva gusa mutangaza gibanze ugira iby'ingenzi ugarukaho ibyo ugira ngo twubakireho nibi igihe rirazira turaza turikiramo chairman w'ikipe Apple Football Club nubwo mu byo yavuze ko bakeneye abakinyi bataka tumubajije umubare w'abakinyi ati nka batanu cyangwa se batandatu gutyo yego turamubaze se muri defense yawe ko bigaragara ko harimo ibyuho ufite abadefenseri babiri mu Murax ni Yunusu ndetse na Clément ati tuzongera mu umwe cyangwa se tujye dukina na systeme ya batatu byose nibikunda umutoza bizaterwa nuko abyubatse turamubaza se umusore byanze kunze ntago niyo ntese uyikinye se rimwe kabiri gatatu ntago byanze kunze ibyo bagomba kugurunda abadefenseri babiri ntago bahagije urumva bagomba kugurunda umwe nyine niko yavugaga we yavuze umwe so ndabana byakunze reka tumwumve staff sha ubona yuzuye impamvu mwashoboye kubona umuntu umwe nuko sankeshi umutoza mukuru azana ba staff bazamufasha sa abandi rero baba navuga basa nkaho bahindura ku murongo wiwe so niba bari shefu rero w'ibyo biganiro byose intego ni ugukora umupira tukagera kurashoboka tukaba ari ikipe iryana ikipe yubashwe yaba muri regioni yaba muri afurika so inzira zose tunyuramo zose zo kubaka ikipe niryo tuba tugamije kuba turi ekipe yongeye kubahwa yongeye kumenyekana nicyo ahanini tuba tugamije nk'andi ma ekipe yose tumaze imyaka turi ko turabatoza umwaka umwe twabonye ko byaba byiza tumuhaye igihe kirekire akaba pati ya timu akamenya yuko afite akazi ko kubaka aho azabona dufite ibihanga muri uyu mwaka umwaka utaha azakomeza nawe ashyiremo ingufu ziwe ku buryo twizera yuko umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu afite aho yaba ageze na uburyo rero ubuyobozi rero bwamufasha ni ukubaka ibyo aba yifuza gufasha nicyo rero ahanini twagambiriye kumugihe kirekire nawe akumva ko ari part of the team akwiye kurwana n'ukuntu aguma muri ekipe no guperiforoma byamufasha kubaka ekipe kuko ekipe ntabwo yubaka mu mwaka umwe abandi bazanye bari mu zihe poste afite asisitant babiri umwe ni asisitant ya muri tekinike ubundi akagira na tiyeri akaba asisitant ya kabiri kumuhitamo hari byinshi hari egisipiriyense tumubonamo mu myaka nk'iyi ibiri itatu aho ari
hari byinshi twakunze muri taktike ziyo ko twagiye tumureba hari ive no kujya kure ko abana n'abantu iyo byose twagiye tubyigaho so umunara ribonye afite inzira byanyuramo yose twumvaga hamwe na staff afite experience afite zitandukanye ko yaba ari umwe mu batoza twakwifuza muri liste y'abatoza benshi bari basabye bifuza ko kuba baza gukorana natwe numva rero nabo twavuga twaje neraze ngo buri mwaka turirukana diri twamaranye nayo igihe kirekire disikapuna amapinduzi ntabwo zari zirimo ziriya ntabwo zari zirimo n'intwari zose ntabwo zari zirimo champions league yari intego yo kugerayo ibyo nibyo iyo iyo porcentage urasanga muri iyo bikombe agomba guharanira byose yaratwayemo kimwe urumva ko nimba ari ibikombe bigera kuri bine urumva ko ashobora kuba afite 25% reka tugize tuhe shampiyona amanota menshi ashoboka urabona ko ashobora kuba yaragize hafi 50% ya performance twamushakagaho jare ni buriya yasabye mumukurikira mukorera n'imyaka yiwe murabona agikeneye igihe kirekire cyo gukina so marina yamudutiye turamubatiza twabonaga twamubuza kumuha igihe agakomeza akabona aho kurira nk'uko ritararenga n'ubu twamuzana kuko ni uwacu kuri shayibu arahari ntabwo turangizanya nawe arabamwifuje nk'uko mwabyanditse kuko ni umuyobozi yandika ngo yakoze imyitozo ya nyuma ari ukwambera azayikora nahagira n'indege kare ariko ni nk'uko atanayikora kubera twarangizanya nawe yagenda abakinnyi twaganiriye ni benshi gari twaraganiriye nk'umugaritsiye hari ibyo twumvikanye muri ibyo biganiro byose twageze ndabona harabaye umugaritsiye wa gorira nta kindi twabivugaho ubwo rero gorira yagateye ntabwo twabivuga kuko ibintu biri muri negosiyasiyo biragora iyo umuntu atarashyiraho urukaratasi biba bigoye cyane ntabwo signature kuri kontra twifuje abakinnyi beza pe turanavugana nabo baranahari pe tuzabona abakinnyi beza kuko bataka beza turabifitemo icyizere cyane rwose gusa challenge ziri ku isoko ni competition iriho aho mubona twebwe umuntu wabifuza abagera kuri bangahe hari abandi bamaze igihe babikora basigaye bifuza abantu babiri gushora amafaranga menshi rero kuri bo biraborohera hari natwe aho turi ko turagana bizadepende nk'abo tuzabona ku isoko ariko turifuza abagera nko kuri batanu nibo twifuza kuba twabona nakubwiye ko ni negosiyasiyo natwe natwe turifuza ko bakabaye bahagera vuba hashoboka kuko urumva ko imyitozo guhera ejo batangiye umutoza mushya umenyesha yuko gurupe iba iri hamwe yose ku buryo bidushobokeye muri ako cyumweru dushobora gutangira kubona bamwe muri bo hari amacarenje hari amakompetisiyo hari amacarenje hari y'amajezi olympique ariko turifuza ko baza vuba bishoboka kuko urumva ko pre-season y'ibyumweru umunani kuzana umukinnyi akaza mu byumweru bitatu bya nyuma bine usanga ya gurupe hari ikintu kiba kibuzemo sinzi n'ubushize iyo numva narabigusubije ariko icyo namenya ni uko prome divizo ntabwo ari development bigiye pasomare kuko mbyumva nemera ko prome divizo atari development dukeneye competition dukeneye amakipe akomeye dukeneye ibyo bicarenginga abanyarwanda kuko urabona saa pamu naje na jiribe ntiyamwicaje ariko adahari ashobora kwirara iyo kompetisiyo rero nabyifuza ko habaho kompetisiyo habaho gucarengingana ariko tunaporoteje ofu kose iyo usaba umubare hari umubare usaba ukavuga ati ibara ryose nange ni umubare w'abanyarwanda ko bafite cyane cyane ko nuko n'abo bakinnyi igihugu ni igihugu nubwo wagira efekitive y'abantu taranti reka dufate ko abanyamahanga muri taranti babaye duze ufite ubuhita abanyarwanda 18 ubona urugero impungenge rero abantu bagira natwe tuba tuzifite ariko twifuza kompetisiyo ntawe utakwifuza ko ibintu biba open kuko
Coupe d'Afrique ntago tuzarinya na nationalité tuzarinya Romelier kandi umwaka muzima wa championnat utegura Coupe d'Afrique ntago rero bibaye open byavyize kuri kiri kiganiro Isibo Sports kuri Isibo Radio Yes, twabanje rero gusubira inyuma gake kugira ngo twumve umurongo wa Peri muri Amerikato no kugura. Hanyuma rero Seka Ryongo, umurongo wa Peri ati nukubaka itimu ikomeye iryana. Iryana rero harimo abakinnyi bimeze. Twarambagije abakinnyi beza. Rondas niwe wajya kubiho rimbaza abakinnyi wiri kuvuga. Ubu noneho. Nubwo wenda nabyo wa mugani zashyirwa ku bibone wa mugani wa Thomas ndacyari umwemera gato ndacyari umwemera gato nzemera mbonye ariko koko niba ariko ariko ari umuvandi mwaze tsati gorira yaguze kamara guze gaje kumara amakipe kumbi ni kamara amafaranga atugaze ibyo rero nitaza jakuvuga Kazi kamara majipu ni kamara mafana Kamari kofi Ya yuwaza chacha wa nukone rula mkuti Tabgure emirasi Ni ibari mjo koko Nale waja kufuwa mwanda pji mfujira Kose kari yungu rati mfujira kato kabiriza wa chini Marebje Oya nika Nasa wa hundi se Nyine waja kushinja Chiamani ya kwa kwari mkura wa chini babi Kianze kunza kwa mbakufuka kwari beza Ariko nakumge kwa waje nza mahanga ya ramba jishu Ariko kwa ni ibari mjo bakazagura abakinnyi bari mu makipe azajya mu mikino olympique icyambere baba ari bato icyakabiri baba ubwo biranajyana na wa mujyo mutangaza ajya tubwiye ko itazagura umukinnyi urengeje 28 icyo rwose bwaba ari n'ubwambere hari ubwo APR yabiguze neza nge ndumva ariko nabivuga se bakikwepo baje n'abakinnyi babi wa kirya gerega nta kipe itarabona ku mukinnyi mwiza iri kirya gihe wikozaga za kananga za goma ukabona we mukinnyi mwiza icyo gihe abakinnyi barabonekaga ku buryo buri kipe yabaguraga bazwi nicyo mvuga ariko uzabirebe nta kipe itarabona ku mukinnyi mwiza icyo gihe abakinnyi beza byari byoroshye kubabona ikibazo kikaba cy'amikoro ahubwo mvuga nyine icyo gihe APR yarekuraga amikoro Nubu ntekereza ko ari kizakora. Nyine ariko icyo gihe abakinnyi barabonekaga. None se kari bya kubaza mbira Kiyovu yaguraga umukinnyi ukinira ikipe y'Uganda cyangwa ariyo? Eh bazarabagura. Bajyaga mu nyuma mutaza bazanaga umukinnyi gutyo. Umvita amafaranga. Abitwa ba Kaniki Joseph. Kaniki Joseph era shaje ari mu papa. Papa ya ntiyazegereza gape. Ya. Wende wabazanye nemera. Ahubwo ikipe. Bavuga ba John Baraka. Yaguraga abakinnyi ba National team ya Mabasi. Igihe abakinnyi baraboneka. Yararanguraga. Ariko nyine mu nyumve neza kandi koko sinzi no. Oya bafite na carte nationale bari bahari. Abakinnyi cyo gihe barabonekaga bashobora kubona umukinnyi bitakugoye mwiza. Muri ibi bihe uko byagenda kose udafite amafaranga ibyo kwigura ngo urapfa kubona umukinnyi mwiza biragoye umukinnyi mwiza igara amafaranga ubu rero APR nibivuga iti tugiye kwinyabya mu makipe agiye gukina abakinnyi bakina mu makipe agiye mu mukino olympique ni rwose navuga ko nibuze noneho APR yabagiye kutwereka ko ari APR ubundi yari nk'izindi zose ubwo igihe ni iki rero hanyuma mutangazaje muri ayo mazina uyu munsi hari iryo udufitiye bimeze gute izahize muri abo bagiye kujya muri olympique uremeye urumva rwose nikoza mita na nkoze iki ndahiga higa ubu uwo mbona Leonidas yaranyamaganye wikoze wabuze imyambi na ibuze rwose uwo mbona Leonidas yaranyamaganye sinakongera kumuvuga kereka nagera i Kigali washatse kurasa ujya kuri hirya ureba aho imyambi bitse uraheba sha ikipe nabonye iri mu gutegurwa mu olympique yaba yamari oya traore wuceceka Faustin iyo yindebere undebere nabo bakinya bagiye bakina Yamari ariko banamubona moda ariko akina mu yuvu avanye burayi oya kare bari abamari bo ndana bari mu mashyaka nakuge urimo ukina ni hafi ni mazi za Victoria Guimarães za Sharike za ariko araba muri Stade Marie ntiyamugura se umu defense ari se kandi akuye ko ari mu rwego rw'abataka uwo ngu azagura maze mbe ni bo bafite wenyine Traore Traore no ntago yaza Fari Traore
Fili Traore narakubwiye ngo ni naza mutangazaje ujye uhora kwa Karaveri buri munsi harya iyo nego wayishyizeho kugucya naba uti nubwo ndi umukristo ndate Traore naza ujye ujya kwa Karaveri ujye kirya kinyama cya Shabarara buri munsi uzajye ubimbaza aya abatakalbi mari ni muri Portugal iyo bita Asiriare SD bafite ukina muri Calcio Celente wo bita muri Chateau wo muri Rene ya kabiri ariko wo muri Chateau ntuzatrawura babarusha murumvanye ari promise ubwo abamurusha arabite yo myaka cyo kina muri Afrika yego bazo muri Afrika no mu bukini burayi narya bafite duco tutari twiza gutuma naze Mputu ntiyagiye kwa Arsenal muri Turayo bakavuga ati genda ariko ntabwo yiza sinya kontra ngaho ariko rero bashobora no kutagura muri Mali gusa bakagura ni iyi equipe yindi giye iriyo ya Afrikuz Fadisi Dick Kulibari yakina hagati mu kibuga muri Stade Marie ntibamuzane Tawo bamuzana. Oye bamuzana. Mhm. Kina umu attack ngi midfielder. Muri midfielders babo. Attack cyangwa midfielder. Muri midfielders babo nyine. Nyine ari kuvuga ati na attack rebe cyangwa ni foto y'abantu wende turebe wende ariko niba twamugirira. Stade Malien. Oya woye waperi amuko. Nyine narebe foto y'nawe tumuterekeho turebe. Mhm. Akareka. Jazanya namaze kugira ngo haragukera. Oya ari muri Stade Malien. Aracyarimo. Mhm. Kandi ndabona bavuga ngo free agent. Anatandika bati free agent. Kuko urumva niba ari attacking midfielder naho ngaho ba Shaibubu babakina. Mhm. Shaibubu yagire ahubwo ubwo ni uwo yewe. Reka tumushake. Hey Pierre. Aha ngaho uravuga uti yabiyemeje abantu rwose kabisa. Burya ngiye. Abakinnyi bato. Burya nicyo mpora mbabwira ibyiza tujye tubivuga. Nibitari byiza ariko reka tuzabibare tubibonye nibiba nkuko nguko babivuga niba niba umuntu ariko ndatekereza ko biba bigeze ku chairman yajya kuvuga ngo kinyi zajya muri urugendo ngiye mbabwiza ukuri chairman burya uyu nguyu mu uyu wa PL ikiri ku mutima cye arakivuga ariko aba agent ashaka kumubeshya none nk'abandi bamwe wabyizera umu agent ashaka kumubwira ati oya nk'abandi bamubeshye ngo Lyon umuntu ngo waperi ngo nifite abafana benshi ngo muzajye kureba muri eh ntibabimubeshye se kandi koko kandi niba ari abacuruza amatike kugira ngo akomeze ababibira akabyize ati aperi baramutuburira irarusha Lyon Sport abafana baramutuburira ku mugaragaro wa mugari n'abo agent bashobora kumutuburira ashaka kumubeshya ngo uyu nguyu ngo bamwirukanye ngo ku munsi wa nyuma ngo yari ayirimo warahamagawe ngo agira utubazo twa famiye reka tuzabibare tubibonye abajenti n'ibisambo akoko bashobora kumutuburira ngo bari bamuhamagaye ngo ahita ajya muri testing i Burayi ngo tutabeshanye nta mwanya aricari yabona wo kujya kureba squad amakipe aba ziba zahamagaye ngo bajyane muri olympicbatyaribuiyabibonerae aho mutangazajya yagiye atubwira tuyu yari ari kumwe n'iyi yaje mu Rwanda ugasanga nawe ari uware bya muntu ashaka kuyikubwira ugahita ukubita ubangura ureba utese yakinagaziri wenda ibyo ukaba ari byo witaho yarahamagawe ngo nyuma ngo aza gushwana n'umutoza ubundi uwo muntu watwagiye bazakina olempike ubitondere uwo muntu watwagiye n'umukeretse nitumubona yo nyine ari muri olempike ngiye mbwiye ngo yarahamagaye ngo nyuma abana mwirukanye ngo yarahamagaye ngo nyuma twana n'umutoza ukuntu namubwira ngo yarahamagaye ngo nyuma twana n'umutoza none se uwo muntu watwagiye n'umutoza ngiye buragira ngo muzane kandi nyine uzi ko watwana waba uri muri Stade Marie se andi twavugaga ariko maze mbere yamwifuje ntiyayisinyira reka tumubanze kubita amafoto nawe hanyuma si uyu wa mayewe Pierre iramushaka uyu mu kujya kumuhishira za Rayon Sports niko rero neta chairman uragira utabyitondemo ibisambo bitamubeshya ngo yahamagawe ngo muri Mali ngo nyuma ngo yaje ngo umutoza aramwaka cyangwa ngo nyina ngo ahita apfa ngo nuko ngo ahita oya wo bamutubura nanjye cyura kimbwe yego chama ni umunyamupira n'utwo tudetaya tu ariko hari igihe ushobora kuvuga uti yarahamagawe n'ibyo oya nta mwanya yabona cyangwa se umuntu akagukubita nka jezi cyambaye za Mali yakinanye mu myitozo ngo uyu ni umukinnyi wa ekipe ya Mali kandi mbaze Diarra niba muzi mwitondera mwitondera oya kumutuburira ko bamutuburira gusa nkemeranya n'icyo cya Leonidas ko abaye akinira nyine Mali twa n'ubundi tuzamubona
ni imikino izabigaragara wahita umubona kabisa. Mm. Aha. Ubwo rero ni uwo twari duhereyeho nabonye n'amazi mbere igeze kumwifuza. Kanari wabibonye yaza kwereka rwose 2023 maze mbi yamushakaga. Ubwo rero kabisa uwo niwe tujya kundi kubitubangura mutangazaje.